Oya, esa wijyana mu cyumba pe. We nariko Esa wijyana mu cyumba, nukuri kumwe ntabwo ndabikora. Esa wamba. Waje tukagenda nkajya mbikubwira. Mva nkubwire. Ngwino mbikubwira. Ndanabikora, reka. Nubwo nyine nta umusego uri. Oya, icara aho. Intebe rero ni nziza. Ubwo ni umuntu nyine w'umuntu ufite n'agasatsi keza, sorry. Oya, reka mbanze mbwire, njye nkufata nka mama wawe kuko uri unuze kuri mama w'inshuti yanjye. Maze ntubizi ko nyine nanjye ngufata nk'umukobwa wawe. Ni ukuri ndabizi, ahubwo ngiye birantunguye ni uko mwubaha n'ubundi. Harimo kunyica, ariko gusa tu ni keza, ariko seri ni uko mbabarire, urabizi ko ngufata nk'umukobwa wanjye, ni ukuri mama ngufata nka sister, urabizi. Ndabizi nyine, niyo mpamvu nkubwira ngo ni mama wawe. Rero uribuka cya gikorwa wasanze turi kumwe ejo bundi? Igikobwa? Ubwo ni ibiri nyine, ubona ko ari umwana mwiza. Eee, igihe nabacaga ngiye mu mujyi. Igikorwa kigiye n'isuku. Muri okay. Nyine ubwo cyampaye amakuru. Niwe se waguhamagaye? Ampa amakuru nyine ubwo, ariko nyine mbasa maze iminsi numva utuntu, nkareba n'ubuzima tugenda ducamo, nkareba ihinduka. Ni ukuri nakakubwiye nawe urabizi, ariko n'ibindi biba birenze ubwenge bw'umuntu. Wambwira rero yuko Mayira ari hano. Ese kuri ibyo bintu nabikora? Ihangane, ndabizi nyine ubwo. None se ko ubizi nyine, nta muntu wihuta nk'uwayobye, ntubizi? Kandi inzira ntibwira umugenzi. Wenda sinagombaga kuza hano si ndeba kuriya cyangwa nkora ibintu nka biriya, ariko ni ukuri iyo nkoze buri kosa menya gusaba imbabazi. Ntabwo ni ukuri, ntabwo nakwifuza ko umubano dufitanye urangira gutya ngo ugende nda gutya, kandi nabonye ko natsinzwe pe, nta mwawe urabibonye nakosheje, umbabarire kandi ukomeze umukobwa wanjye, sibyo? Numva wambeshye, nanjye nyine ndabyumva, kandi ni ukuri hari igihe ibintu biba bitoroshye, urabizi, mu ngo abantu bubatse, abashakanye, harya akantu nk'ako kazamo, sibyo? Wabaye victime. Okay. Sibyo? Nta kibazo. Nyine urumva, ariko hagati aho ngaho none kagapange. Iki? Nta wundi muntu ndabwira iki kintu ndimo kugusaba. Babarira umfashe, byibura umfashe unekere Mayira nk'umukobwa wanjye, umfate umunekere ndebe ko Mukunekere? namufata. Kuko birahari pe, birahari. Wasanga ari amagambo ariko rwose. Mayira Mama afite Esther. ubwenge bwinshi. Yego. Sibyo? Wenda ndaje mbikore, urumva nakwanga kandi uri umubyeyi wanjye. Umva, ngiye kubishyiramo imbaraga, ntabwo nabyanga. Umubyeyi se yagusaba ikintu ukanga? Ntabwo nabikora. Wasanga hari ahandi azi nk'ahantu ari nkaba nzi ko ari iwawe, rero mfasha aho hantu mpamenye, sibyo? Nta kibazo, mama Esther, nta kibazo. Ngaho reka nahe. Bye, nawe ngiye gukaraba. Umukobwa mwiza, kandi ndacyagukunda. Oya, nta kibazo rwose. Esita. Babigenza gute kweli? Se ndahunganda bigenza gute? Baramenya ko ikibazo, bashobora kumenya ko nagize hano. Ubuse ndamusiga hano kweli? Bampamagaye. Naguhamagaye se? Eh? Ndahira? Sawa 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 sawa, urakoze. Umva. Umva nyine, reka nkubwire. Bigenze biteze? Mabuja ngo yaje, ngo ari inyuma. Ahubwo reka nta yindi Aje hano se? Nta yindi nzira nabasha gucamo. Ari harimo akayira. It's when the TV, oh, urakabaho turakwemera, tera imbere zamu. Ewe, sawa nyine. Cabiranya. Cyabiranya. Ngwino nkubwire. Esther noneho wicaye mu ntebe. Nasane kwicara hasi. Ariko uri gusubiza none usigaye ufite. Urasa neza kubi. Gaceceka nkubwire. Ese ibintu wakoraga bisoje? Nari ndimo gupfa utwatsi hariya iruhande rwa dushe twari twaramaze kumera. Uzi none utwatsi twaha uzi ko tumera ukabona twazanye n'uturabyo. Noneho rero reka nkubwire. Inkuru zawe rwose umva ndazikunda yewe nako ntabwo njya ngira amagambo menshi. Kandi umpamagara. Mbe muretse mbanza. Nyine ibintu nshaka kukubwira. Kagira inkuru. Ujya gusa kubizi nabivuga. Nta muntu n'umwe wemerewe kubimenya. Oya nta n'umwe. Nta nubwo na mabuja nabimubwira rwose. Uretse na mabuja nubwo yaba ari n'inshuti yawe nayo ntabwo yemerewe kubimenya. Ibanga ni iryanjye nawe. Twenyine. Munda. Nabonye uri umwana mwiza utagira n'amagambo menshi. Oya ntabwo njya nyagira ndanitondere ga buriya. Ariko nyine ntabwo nshaka kubikubwirira hano muri salo. Nshaka urimbwira twicaye hanze. Oya nta kibazo twayicara nubwo hari n'izuba. Ndashaka kujya kurikubwirira mu cyumba. Oya reka. Esther kuva navuka do nta nubwo ndanabikora do Imana yo mu ijuru. Wapi pe? Ahubwo tugende mbikubwira. Oya Esther wijyana mu cyumba pe. Esther wijyana mu cyumba nukuri kumwe ntabwo ndabikora. Esther wamba. Waje twagenda ngajya mbikubwira. Mva nkubwire. Mbikubwira. Ndanabikora reka. Mbese mu cyumba harimo igisimba. Ngwino tugende. Esther waretse kunjyana ko. Tugende nkubwire pe. Esther waretse. Ese wabaye iki? Genda kugira ngo mbone nkubwire. Ngiye kukubwira. Esther kumvikana. Ngiye kukubwira. Ngwino nyine banze ngiye kukubwira ntushaka urakare. Njye nakubwiye ngo nibanga. Noneho cyane cyane. Esther tungasane. Kubwirira mu cyumba. Kumvikane niba ukeneye kumbwira mbwira hano se ninde araza yumvirize araza aje kumviriza se mbwira ibyo mbwirira hano njye sinjya mu cyumba. Doko kigize rega. Kaze ngiye kukabwira undi niba urusigaye nsuzugura. Ntabwo ngusuzuguye. Ngwino rero tugende njye kukubwira ku neza tugende njye kukubwira. Njye niba ntekereje nkabwe ati kamubwira ibintu nshaka kukubwira kuki se natigeze mbikubwira undi munsi uyu munsi niho nshaka kubikubwira. Iki se? Kuri ku muhanda kubera urusaku ruba ruhari noneho n'amamodoka n'amamoto agenda bose n'amabuja ntabwo bumva neza dore izina ry'Imana ntabwo yanatwumvaga umbwiye ngo nyine cyabiranya nyine dore gutya nagiye kuvoma mpura na Karori ukambwira gutya do ntabwo babyumva izina ry'Imana ahubwo nuko nyine ururere kuvugira hejuru si gusa ubundi uri n'umwana mwiza uritonda mva nyine mubwiye nyine tugende ngiye kubikubwira. Nese ibintu ngiye kukubwira urabizi? Ariko n'ubundi ushaka wambwirira hano. Nyine ibintu ugiye kukubwira urabizi ko nzi ko tujya mu cyumba none se kuki wabyanze? Mbwira ndi kukumva ntituvuge. Ubu se Serine aje kundeba akabyumva kuki se natigeze mbibwira Serine si inshuti yawe? Haratinze no mu gikari wenda hegetseho ariko ntabwo yapfa kwinjira gutyo gusa ahita kumanga hano kuri salo. Mbwira ntarebe. Ko noneho urwo ngwishije nakumira. Kristo ushaka wambwira nyine tutari ngombwa ko tujya mu cyumba ubundi ndi umwana mwiza nuko aho ukuntu wari utumye kamere hakuru. Eza ntabwo uri gushaka kugira ngo utume kamere yahaguruka. Twe mama rero n'ikigo ry'ingura nyine rwo kubwira ibintu byanjye. Oya ngira ibanga Esther mbwira ngira ibanga. Va mbese. Ni iminota ntabwo ndi bubitwarishe iminota myinshi ni iminota mikeya. Marambuje kujya mu cyumba. Nese urara hanze? Ndara mu nzu yo hanze. Ariko mubwire ntacyo. Niwambwiye kuri imfubyi. Buriya nanjye ibibazo mpura nabyo hano buriya nanjye ndi imfubyi. Hano mpura n'ibibazo byinshi byinshi cyane.